Murakaze neza mu kiganiro menya guteka ikiganiro twigiramo gutegura amafunguro agiye atandukanye yaba ibyo kurya ibyo kunywa ushobora kuba wabifatira n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye uyu munsi twasuye Club Hotel Tivet School aho bigisha imyuga igiye itandukanye muri iyo myuga harimo no guteka uyu munsi wakibaza ngo ese tugiye guteka iki ese harimo inyama ese ni inkoko ese ni bitogosheje ibyo byose uraza kubimenya mu kiganiro menya guteka ni ikiganiro mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola ni mugiye kure ya televiziyo zanyu nabibabwiye twamaze kugera mu gikoni cya Club Hotel Tivet School aho ndi kumwe na chef ubizobereyemo cyane ndagira ngo atangire yibwira abakurikiye ikiganiro menya guteka ni karibu kandi nitwa Jean Pierre mu Rwanda shaka nkaba ndi chef nkaba nkorera hano muri Club Hotel Tivet School hanyuma nsanze ibintu bimeze nk'inkoko ibintu bimeze nk'inyama uyu munsi ndagira ngo banze ubwire abadukurikiye ese tugiye gutegura iki Yes, uyu munsi tugiye gutegura chicken breast ijyana na loyal potatoes isosi irabari dijonese sauce. Hanyuma iyo ndyo yacu iraza gufata iminota ingahe cyangwa umuntu uri mu rugo yavuga ko yakoresha iminota ingahe kugira ngo ibiryo bye bibashe kuba byahiye. Ntabwo ari iminota myinshi kuko guteka biri professional wirinda guteka ibiryo birambirana. Turateka rero mu minota hagati y'iminota 15 na 20. Yego. Hanyuma tutanatsitinze tugiye gutangira ku birungo cyangwa se ibyo turi bwifashishe mu gutegura indyo yacu. Turakoresha ibiki? Turabanza dukoreshe dufite hano chicken breast. Chicken breast ni inyama ubona hano ikindi gituza cy'inkoko. Yego. Noneho marination dukoresha turakoresha mustard dukoresha chicken masala niyo yiyi dukoreshe white pepper dukoreshe turmeric dukoreshe na olive oil hano ndabona na magi na kibe magi turazishyiramo turashyiramo na salt na garlic tungurusumu yego ndabona hari inyanya ndabona ibitunguru byo bimeze bite yes ubonye inyanya n'ibitunguru ibi bitunguru turabikoresha muri sauce dijonese izi nyanya nazo ni za decoration hano dufite n'utundi tubabibona utuba twita mante turadukoresha natwo kuri decoration yego hanyuma umunyu nawo ubonye pepa na irahari iyi creme Iyo creme nayo turayikoresha muri sauce. Sauce dijonese igizwe na mustard na creme fraiche na soti na pepper na kibe magi. Yego. Aha nizere ko mwamaze kubona ibyo tugiye gukoresha hanyuma tutanatinze tugiye gutangira. Ese turatangira ku nkoko biragenda gute? Turatangira ku nkoko kuko urabona iki gituza cy'inkoko ni kinini cyane. Mu bigaragara girapima amagarama 500. Kandi ni nusu. Kandi umuntu umwe ntago yarya amagarama 500 yabari inyama nini cyane byibuze agomba kurya hafu ndayigabanyamo kabiri rero noneho nyikorere marination tubone kuyiteka hanyuma ibi tugiye guteka nta mazi turi bwifashishe amazi ntago yaburamo amazi turayakoresha mu isosi ari barutuzi dukeya cyane turi gushyiremo hanyuma mu kiganiro menya guteka tugiramo inama y'umunsi aho chef twatekanye agira icyo agira inama ku bantu bakurikiye ikiganiro ubu gitekerezaho cyerekeranye n'ibyo kurya Yes ikintu cya mbere nabagiraho inama umuntu uteka agomba kwitwararika ku buryo aho atekera agomba kuba hari isuku n'ibyo ateka akabiteka yirinda kuba hajyamo imyanda hanyuma inkoko ni inyama y'umweru hari inyama y'umutuku ese buri nziza ni iyihe kurusha indi Mbo inyama y'umweru ni itagira ibibazo cyane kurenza inyama itukura. Yego.
chicken breast urabona ko turayikase kugira ngo igira agapaseri gatoya. Nukuvuga ngo iraza kuza yumutse n'isosi ku ruhande. Uraba yumutse n'isosi ku ruhande n'ibirayi biherekeza biraba byumutse nabyo. Yego. Ubu ngiye kuyikorera marination. Iyi ni white pepper. Yego. White pepper ifasha iki mu biryo byacu? Ituma bihumura ikongera n'uburyohe. Hanyuma ntago yumvikana nk'urusenda cyane. Ntago dushyiramo nyinshi dushyiramo gakeye. Turashyiramo na kibe magi. Urakoresha zingahe? Imwe yonyine. Biraza kuba biryoshye ko byatangiye guhumura chef hakiri kare. Oya bigomba kuba biryoshye. Kuko guteka kwiza no guteka ibiryo biryoshye. Irahumura. Turashyiramo na izi ni garlic. Tungurusumu wakoze tungurusumu zingana iki? Bo tugomba kuba ari duke cyane ko ntago bagomba kujyamo byinshi. Tugomba kuba ari duke. Hanyuma tungurusumu usanga abantu benshi bazirya abandi ntibazirye, ubundi akamaro kazo nakahe? Akamaro kazo ni uguhumuza. Ahanini nicyo tuba tuzishyiriyemo. Iyi nayo ni mustard. Yego. Shiraho ikiyiko? Ntago cyuzuye nagace. Buriya nagace k'ikiyiko. Yego. Iyo ifasha iki? Ikifasha ni ukoroshya iroroshya inyama dutetse noneho nayo yongeramo n'uburyohe. Chef, uyu muhumuro biraza gushya? Birashya. Birashya, biraba binaryoshye cyane. Turashyiramo n'utuvuta dukeya. Hanyuma udafite olive oil ushobora kuba wakoresha ya mavuta asanzwe abantu bose bakoresha? Oya, olive oil ni ngombwa kuko niyo mavuta atagira cholesterol, nta binure byinshi biba birimo ku buryo yagutera izindi ndwara zindi. Aturinda arinda n'umubyibuho ukabije. Hanyuma nyuma yo kumarina hakurikiye hiki? Nyuma yo kumarina bakurikiye yo guteka. Yego. Okay. Hanyuma turabanza dutegura ibi ngibi tuze gutegura ni sosi. Ese ibirayi byacu byo bimeze bite? Yego, ibirayi twabiteguye byo bigiye no gushya. Tugiye gutegura inkoko nimara gushya turakora ni sosi. Yego. Mbibutse ko ikiganiro ari menya guteka turi muri Club Hotel Tivet School aho turi kwigira hamwe kuba wategura chicken breast. Hanyuma umaze gushyiramo amavuta, amavuta ushyizemo angana iki? Amavuta nshyizemo utuvuta duke cyane. Ntago tugomba gukoresha amavuta menshi, nubwo ari olive oil nta cholesterol agiramo aricyo twita ibinure, ariko ntago nayo agomba kuba menshi, tugomba guteka makeya. Yego. Aha, hanyuma inkoko yacu ndabona isa neza cyane, hakurikiye hiki? Hakurikiye kuyiteka. Ibi biraza kudufata iminota ingahe? Ni iminota 10 yonyine gusa, kuko isosi nayo turayikora mu minota, mu gihe dugitegereje ko inkoko ishya turaba dukora n'isosi ku ruhande. Yego. Hanyuma turaza guhindura nyuma y'iminota ingahe? Ntihashira iminota 5 turahindura uruhande rwari hasi rujye hejuru, rwari hejuru rujye hasi. Yego. Okay, urakoze cyane. Itanu irarangiye. Yego, tugiye guhindura uruhande rwari hasi rujye hejuru, kuko buriya uruhande rwo hasi rwahiye, arwo hejuru ntago rurashye. Umva chef, duhindure vuba ko ndumva inzara ngiye yatangiye kunyica. Hari kazi bigiko biri guhumura, ibi ntago nabyihangane. Yarangiye buriya. Ese turapfundikira tubigumisha bifunguye biterwa n'ipani yariyo biba bimeze gute? Yes, biterwa n'ipani utetse yariyo. Ariko kubera ko inyama dutetse ifite pasteri ijya kuba nkaho ari nini mu gakeye. Yego. Nimara gukorora uruhande rwo hejuru urabona ko rwahinduye ibara, rurasa n'uruhiye. Ariko urebeye imbere ntago ruba ruhiye. Buriya uruhande rwo hasi narwo ndirumara guhinduka rubaye nka kuriya. Turapfundikiramo gake kugira ngo wa mwuka uhishemo n'ahandi imbere.
Nyuma ubu tugiye gukata igitunguru. Tugiye gukata igitunguru cyo gukora dijonese sauce. Hanyuma turakoresha igitunguru kingana gute chef? Turakoresha igitunguru ni igisate kimwe cy'igitunguru ariko tuba twagikase duto duto cyane. Tubyita chopped mu rurimi rw'amahanga. Yego. Hari abantu benshi usanga akunda guteka ariko akavuga ati njye yo nkasi bitunguru bindya mu maso. Ibanga ryo kuba wakata igitunguru niki kurye mu maso ni irihe shebe? Ibanga nkoresha ni ukugikata vuba nihuta kandi kubera ko maze kubimenyera ntago ari ngombwa ngo nkyunameho cyane. Ngikata vuba nkakirangiza. Yego. Nizere ko abadukurikiye babonye uburyo bigenze. Yego ubu babibonye ubu byarangiye twagikase. Hanyuma mu mavuta umaze kuba washyiramo ni igitunguru biramara igihe kingana iki? Mu gitunguru kiramara iminota 2. Naho tukiraho ngaho yanga uko yacu buriya ahandi igeze tugiye kuyipfundikira mu gakeye. Yego. Turabanza duhindure hahandi naho urabona ko wahinduye ibara. Imaze kumera kuriya urayipfundikira noneho. Yego. Ko ibitunguru bishya. Nibimara gushya nibwo dushyiramo ibindi. Hanyuma iyi sosi iraza kubifashe iraza kuba yoroshye biraza kuba bimeze gute? Iraza kuba ari sosi ifasha ariko idafashe cyane. Ubu tugiye gushyiramo mustard. Ibi biratuma isosi yacu ayo kiza no kubifasha. Iraza kubifashe kandi iyi niyo base isosi turimo turakora. Ni iraza kuba yumvikanamo cyane. Yego. Hanyuma abantu benshi usanga bakunda isosi itukura koko. Hahandi ubona isosi itukura utaranayiryaho kavuga ati isosi iraryoshye. Ese isosi yacu iraza kuba itukura koko? Ntabwo iraza kuba itukura. Iraza kuba imeze nk'ayijya kuba joni. Irajya kuba umuhondo. Iri hagati y'umuhondo n'umweru. Tugiye gushyiramo creme fresh. Tugiye gushyiramo creme fresh. Yego. Hanyuma ku muntu usanzwe atayizi ibimeze gute? Creme fresh urabona ko ibimeze nk'amata y'inka ariko afashe. Yego. Shyiramo yose? Turashyiramo yose kuko buriya dutekeye abantu bane. Turagabanya umuriro ko ntabwo iri asosi duteze ntabwo ifunda umuriro mwinshi. Urabona ko bimaze kwivanga ya creme fresh na ya mustard. Ubu tugiye gushyiramo amazi tuzi dukeya. Utabonye amazi hafi ushobora gushyiramo umufa. Amazi ushyiramo amazi make. Yego, ushyiramo amazi make. Yego. Sosi urabona ko buriya sosi dusigaje kuyasizoninga. Yego. Kuyasizoninga mu Kinyarwanda ni ukuyirunga cyangwa gushyiramo ibirungo. Yego. Tugiye gushyiramo umunyu, dushyiremo ya kibe magi, dushyiremo na ya white pepper yacu. Yego. Sosi irabibonetse. Ubu uriya mukoyo umuriro ndawugabanyisha. Yego. Ubu ndi gushyiramo kibe magi. Ibi ndi gukora tubyita seasoning. Urabirunze koko bitangiye nabyo guhumura. Aha, iyi ni white pepper. Turashyiramo gake cyane. Ibiryosha kwima n'umwana wawe da. Oya wa kubera ko buryoheye cyane wamwima ariko ugomba kumuha kuko nta kiryoshye ntiwakima umwana wawe. Yego. Gushyiramo umunyu. Ubwo ya magi twashyizemo nidushyiramo umunyu mwinshi n'ibiri buze kubiha? Oya, turashyiramo akunyu gake cyane kuko magi ubwayo nayo ni umunyu. Ugomba kuba muke cyane kuko kugira ngo umunyu ube mwinshi waba mukeye.
byashobora ko dushobora gutestinga tukumva ugiye gutestinga mbere yanjye ngo nshobora no kugwa nawe ukabanza ugatestinga ariko you test ngeraza gutestinga inyama pe eh wowe uratestinga inyama iraryoshye imeze byaryoshye cyane cyane rwose ko twashaka ngo imeze buriya yanahiye tugiye kuzimya umuriro chef nindamuka nsanze isosi itaryoshye nk'ukuntu bimbwiye ndabyizeye ko ahubwo ndabibwira abadukurikiye oya ndabyizeye neza ko kurubuze kwemera okay aha hanyuma chef mvuga iki ndeka iki ko mbona nangiye kubona ibintu byahiye bimeze bite ni byinshi cyane wavuga kubera ko wangaha uri ni mu gikoni yego kandi buri muntu wese ugeze mu gikoni abagomba kugira ibintu byinshi abona yego ndabona uri gukatura unyanya bimeze bite yego ubundi gukatura unyanya kubera ko guteka biri professional hazamo no kudesigninga ntago hazamo guteka gusa yego ubu hari akantu ndi gukora ngiye kugukorera karabo yego rata chef rahira ko tutari bubyumve kimwe umba twabyarangiye aho urabona ko gukoreye akarabo akangiye kugakoresha hano hari bitunguru nabyo uri kubona twakase yego hari uburyo twabikasemo nabyo birasa neza cyane birasa neza isahani turi bukoreshe ni yingiye ubu twatangiye kudekora yego ese mama no kubigenza kuriya mbigenza hano hari n'utundi tubabi impamvu ndabikora gutya kugira ngo ibyo umuntu atetse bibe bigaragara neza birasa neza utarashyiraho ibiryo ubuse ndabigirane no kugira ngo utangire uryoherwe utari wabiryaho naryohewe ko abandi bose badukurikiye bagira amatsiko yo kuzabiryaho yego hanyuma ibi birayi hari umunyu ugeze ushiramo umunyu nta munyu nashyizemo kubera ko muri royiko umunyu burimo yego royiko ibirimo umunyu niyo mpamvu ntongeye mu ndi munyu urabona ko rwose umuntu yabitetse mu rugo wagira ngo yasohotse yego rwose hari n'uwabyibeshya akagira ngo ntabwo uri mu rugo aha ibi birahagije ku muntu umwe uba ari nk'umuntu umwe bya bihagije yego asigaye rero tugiye gushyiraho ya nkoko yacu iyi nkoko iroroshye irakomeye imeze iroroshye cyane kugisha iroroshye cyane kuko nkuko twabikubwiye tugitangira guteka kwakubwiye ko ari igituza cy'inkoko noneho marination twayikoreye yo yagiye irayoroshya cyane ku buryo nuyiryaho nibwo uri buze kubyumva ko yoroshye cyane yego hanyuma haraburaho ya sosi yacu haraburaho ya sosi turayishyiraho cyangwa se tuyitange kuri ariko reka tuyishyireho urabona ko ntago ari umweru nta nubwo ari umutuku ifite irindi bara irindi umuhondo umuhondo iranahumura cyane nk'uko byumva ndabyumva chef ikigora ubu rero turashyiraho gakiya cyane ariko tutari buhishe ya nkoko yacu kagomba kuba kariho ariko ni nkoko igaragara ko ari inkoko yego ni ukuvuga ngo ntagushyira hejuru y'ibirayi ntago nshyira hejuru y'ibirayi sinshyira no hejuru y'inkoko ubu byarangiye ntibitwashaga guteka guteka mfite amatsiko ko ibiryo biri buze kuba bimeze ubu tayari ikintu cya mbere mbanza kubwira chef ibiryo bya birasa neza cyane ndabizi nanjye nabikoze mbishaka kugira ngo mushimishe n'abandi babiri babone bisa neza okay nizere ko abantu bakurikiye ikiganiro nabo bagiye guteka indyo kugira ngo bumve icyo twabarushije umuntu wakurikiranye atarebye ku ruhande kuyiteka biramworohera uravuze ngo bon appétit bon appétit aha uyu mwanya ndawukunda cyane kurusha wa mwanya tumara duteka uyu birumvikana buri wese yawukunda sa urahera ku kikunyama nge mpera kubiri ruhande rwanjye okay wahera nge w'inyuma se wahera inyuma kugira ngo ukore imverse mba birasa neza cyo ukora cyokora ese washyizemo n'amata nk'amata kreme gusa washyizemo kreme biri hagati y'amata washyizemo kreme ntiwashyiramo amata biraryoshye
ibindi bintu nashizemo nahari oya waruhari kandi byose wabibonye bivuge ngo ngomba kujya ubikumbura nakuntu twateka n'ibindi se ngashyira nabo twa aba nasize ku kazi oya ngo nuko babwira bakazaza kwiga kuri Karabo Detective School niho babyigira ariko mfite ikibazo Ubitike kibazo. Nasanze abanyeshuri bari kwiga bari gukora pratique. Ese nuko bihora nyine biga bakora pratique cyangwa bigana theory cyane? Eh. Kuri Karabo Detective School umwihariko wacu. Inshuro nyinshi nuko kujya kuri theory. Yego. Yego. Nuko uvuga ngo naza nkava hanze guteka buri kimwe cyose. Ni iminsi mike cyane ntago ari ikirekire. Chef. Yongera petit. Perfect. Thank you. C'est bon. Tukabasha gutekana nabo niba nawe wifuza ko waza bakakwigisha guteka ibiryo nk'ibi ngibi n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye wabegera ku Gisozi hanyuma bakakwigisha cyane chef nawe ubuta Ikiganiro nimenya guteka ni ikiganiro mukurikira buri wa gatandatu saa 5 z'amanywa hamwe nanjye umufasha Fabiola mukomeze munogerwe na gahunda nziza BTN TV yabateguriye